bwa mbere kuva urugamba rwatangizwa neza ku butaka rwa demokarasi ya Kongo uwo bita General Sultani Makenga uyoboye operation ndetse n'igisirikare cyose cya M23 AFC aratangaza ko akomeje kwihanangiriza leta ya Kongo mu buryo bukomeye cyane ko iri gukinisha ibintu itazi muri ibikorwa byose bya gisirikare nyuma y'uko ikomeje gukerensa iby'urugamba igatekereza ku rugamba M23 ngirimo neza muri teritwari zitandukanye ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ari imikino ngibyo byose no kwibesha cyane kwa leta kubwo impamvu itatu zikurikira twamaze kumenya neza neza n'amagambo akomeye yongeye gukanga byeruye ubutegetsi bwa Kinshasa bukongera gupfukamishwa ku butaka bukabwirwa byose n'impamvu ya 23 kugeza ubirwana nibwo ko president Félix Antoine Tshisekedi ziciye amazi ndetse akanazisomborotsa mu buryo bukomeye akanazerekana nk'ahari impamvu kugeza ubu ngo zidashinga zitagakwiye gutuma M23 ngo yegure intwaro ngo ubundi itangire kurasa ku basirikare ba leta sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turi bugaruke neza kuri raporo ihambaye cyane M23 ikomeje gushikiriza umuryango w'abibumbye by'umwihariko ubutumwa bwa MONUSCO buri ku butaka bwa demokarasi ya Kongo babagarigariza impamvu n'impungenge zikomeye cyane batagakwiye kwizera neza ko gufasha FDLR ndetse no gufasha kugeza ubugisirikare cya SADC kirwana ku ruhande rwa leta ndetse kikanabarwanya mu buryo bweruye ngari bwo buryo bwiza bwo gukemura amakimbirane ndetse no gutuma M23 irambika intwaro hasi ahubwo babateguza ikintu gikomeye kirimo no gufata umujyi wa Goma bibaye ibyo kuko ngo urugamba no bahita barukomereza ibyo bakomeje gukinisha ngo ubundi bakabona ko nta mikino birimo ibi byose ngo birasa nk'agasomborotso gakomeye M23 ikomeje kwerekana neza runi kandi n'agasupi ihambaye cyane ikomeje gutangwa ndetse no gukomeza gutanga amatangazo ku buryo isi yose ngo itazongera kuvuga ko M23 itagize ikivuga kugira ngo ikore operasiyo zayo za gisirikare kugeza ubuzerekeza neza Igoma ibyo byose turaje tubigaruka tubisesengure neza gatanu kuri gatanu byamaze nabyo kugaragara isi yose muri rusange sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande abari mu shaka rya Moise Gatumbi baravuga neza ko kugeza ubu ikibazo cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo gikemuke hagakwiye gushaka intumwa zigera kuri 50 kugeza ubu zikoherezwa i Kampala ndetse n'i Kigali kujya gushakanya kwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Yoweri Kaguta Museveni bakaganira ku bibazo bikomeye kugeza ubu byugaragaje akarere muri rusange kari bwo buryo bwiza kugeza ubu ngo Tshisekedi ashobora gukoresha kugira ngo ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikemuke mu buryo bw'amahoro aho kuba intambara karundura kugeza ubu yatuma igihugu cye kugeza ubu ngo cyubikwa mu buryo bweruye dore ko ngariho binagana muri iyi minsi karahabutaka kandi karundura sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Chiko Chitambwe yahinduye iby'urugamba rwe karahabutaka mu militaire twari kugeza ubu ya rubero niho urugamba rukomereje n'imirwano karundura ku kigwa cy'imirwano iri kuberaho bita Kasenge naho bita Rusobya kugeza ubu Chiko Chitambwe niho yagaragaye ari guhereza abarwanyi be imbunda ndetse akanababwira ko bagomba kugabitero bitwaje moto kwitwaza imodoka kuko ibyo kuzigarura byo ngabize neza ko batazigarura iby'urugamba kugeza ubu rukomeje kumvikana ahantu ruri kwerekezaho bita Butembo turaje nadwo turuvugeho gatanu kuri gatanu tunababwire update zibikomeje kugerwaho ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo byose bikuye mu makuru atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi twamaze kugutegura neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zitandukanye ikaze mwese nshuti zacu zakadasohoka umuherereye hose nanone twongere duhurire hano ku muyoboro mugari makuru ugezweho mwibuke kubana natwe mukanda subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu mwibuke gukanda like maze ubundi izi nkuru zikomeze zisakare hose zibagireho gatanu kuri gatanu mwese mwarabyumvise iby'amagambo akakaye cyane yavuzwe na perezida Félix Antoine Tshisekedi ku munsi wo kwibohora ubwo yatangazaga ko umutwe M23 gukomeza kwibohora ndetse ngo unabohoza uduce dutandukanye ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ari bikorwa kugeza ubungo by'abarwandofone bashigikiwe n'u Rwanda kugeza ubungo ku mugaragaro barwanira impamvu zitumvikana ku butaka bwa demokarasi ya Kongo iby'ababaje bikomeye abarwanyi ba M23 baza gahinda no mubabaro kugeza ubu barimo kuva mu myaka irenga 30 kugeza ubashwiragizwa ndetse ngo banakubita kwa bikomeye bakava ku butaka bwa Kongo batitwa abanyarwanda ndetse ngo ntibitwa abanyekongo ibyo byose bakibyumva General Sultani Makenga uhagarariye neza impamvu kugeza ubikomeye cyane inatuma ibihumbi by'abasore biyemeza kwiyahura bakwiyahurira mu muriro utazima n'itanura ritazima ry'umuriro karundura w'isasu bihora bibituraho umunsi ku wundi birashwe n'igisirikare cya FARDC ndetse bakaniyahura ku butegetsi kugeza ubu butabakunda na gake bakiyemeza kuburwanya kugeza ubwo nabo ngo babonye ubutaka bigengaho ndetse bakabona ahantu kugeza bashobora guturiza nubwo byabisaha imwe gusa ariko ngo ibyo bagomba kubikora nk'abantu kugeza ubu bazi icyo barwanira kugeza ubu ngo ubutegetsi bwa Kongo ngo ntibuzi icyo bukinisha ndetse ngo ntibuzi neza iby'imirwano kugeza ubu ngo M23 irimo ngo nubwo M23 ifata uduce kugeza ubu ngo bagira ngo ni imikino umunsi ku wundi kuko ngo ugereranyije amagambo perezida Félix Antoine Tshisekedi avuga n'ibyo M23 ikora ku rugamba ni ibintu bihabanye cyane ku buryo ngo umutegetsi uri ku rwego rwe atagakwiye gutinyuka kugeza ubu kwemeza neza ko M23 itagira impamvu
impamvu yo kurwana ngo ko ndetse ari urwitwazo ndetse ngo ko arabate igihugu cye n'ibindi byinshi kugeza uba bizi neza ko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda basaga 1000 abanyanyagiye kugeza mu bihugu bituranye neza n'urwa demokarasi ya Kongo by'akarere muri rusange biri mu Rwanda, Kenya ndetse na Uganda kugeza ubu izo mpunzi zose zikaba zarabuze uburyo zitahuka bitewe n'ubwicanyi buhambaye cyane bwakomeje kuzikorerwa ku butaka bwa Kongo. Ngo bita General Sultani Makenga yongera kwemeza ko kugeza ubu ibyo bintu aragasomborotso gakomeye cyane katumye M23 ishiramo imbaraga mu buryo buhambaye cyane. Ibikorwa byose tubona kugeza kano kanya bikaba byaramaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma bagakubita batababariye inkozi z'ibibi za FDLR ndetse n'abawazarendo kugeza ubifatanyije na leta Sadeke yewe ngo ntagira ikikora indege n'abandi bose bakananirwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi akayoberwa ibibaye ariko aba bantu bararwanisha ngo umutima kugeza ubu uri bravery cyane ngo urenze uko leta yabitekereza ku buryo ngo biteguye rwose kuzakora ibigishoboka cyose bakarwana nk'abiyahuzi ariko leta itumve impamvu kugeza ubu barwana ntizongere na rimwe kunutsa amazuru mu duce bazaba barigaruriye baraboneyeho umutekano ndetse baramaze gutuzaho ngo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo nibwo bazamenye impamvu ya nyayo kugeza ubu ngo barwana. Urugero barutanga kuri Israel kugeza ubu irwana ku butaka bwayo butagira ikintu na kimwe kugeza ubu ngo mu butaka bweraho cyangwa se ngo bugire ikintu na kimwe kugeza ubu butaka ngo babuvaho habe na petrol yewe habe n'umutungo kamere ariko ugerageje kubugabaho igitero yewe baramusanga iwe bamukubite bahagurutse indege bamushwanyaguze ivumbi tumoke M23 irabigereranya yemeza neza ko nayo ariko bigiye kuzagenda ndetse ko ari nabyo yatangije ngo ariko leta ikabita bibona ngo ikwiye guhomoka ikamenya ukuri kw'ibikorwa bya gisirikare bikubera muri Kivu y'Amajyaruguru ikagabanya imikino ndetse n'ibikorwa kugeza ubibona ko ngari manene ko ngari ko byamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma ngibyo gutekereza ko rwose ngo hari na santimetero imwe y'ubutaka M23 zigerire kura ngo nukubera ngo Kongo yazamuye indege mu kirere ndetse n'ibindi byinshi kugeza ubu yo igerageza gukora igamije indonke ngo no gushaka gusahura umutungo mu butaka bwa demokarasi ya Kongo mu burasirazuba kubera amabuye y'agaciro kugeza ubu yaciye ibintu kuri ubu butaka ndetse aho uragaragara umunsi ku wundi yaba ubu bukungu ngo bukakomeza gusomborotsa abasirikare bicariye mu biro ndetse ngo bishakira neza ngo kwirira iby'imitungo kugeza ubu ngo bashaka gukomeza kuzamura imbunda ngo bashaka kurasana ibyo byose rwose ngo ntacyo bizigera bitanga habe na gato kugeza ubu ni gasopu yeruye kandi ikomeye cyane ku butegetsi bwa Kinshasa butazi icyo buzongera gukora na rimwe ariko nanone ku rundi ruhande katubanze tubahe update mu mirwano ubundi dukomereze no mu bindi kugeza ubu biremezwa neza ko imirwano yakomereje mu gace kugeza ubu kitwa Kasege naho bitarushobya aho hose bikabivugwa neza ko yegeranye na Kirumba bikavuga ko ariho ciko citambwiye agaragaye general mukuru kugeza ubu wahizwe bikomeye n'abarwanyi kugeza ubu ngo bazerendo bamushinja ubugambanyi n'ibikorwa kugeza ubu ngo byatumye bashinjwa bakicukwamo n'abayobozi babo bakuru ibyo byose kugeza ubu ngo akaba yarabyirengagije maze ubu ngakongera gushaka izindi nsorisora hendesho dufaranga dukiyahawe na Kinshasa akababwira ko bagomba kurira amamoto maze ubundi bakajya kugaba itero kuri M23 M23 mu kuba kubita yihanangirije cyane yagiye barasa umwe ku wundi nta by'imikino birimo nyuma yo gusanga ibategereje ndetse ibizi neza ko ibikorwa byabo bya gisirikare ngo bikomereje muri utwo duce mu rwego rwo gusomborotsa abasirikare ariko ngo nabo biyemeje ngo kwegera imbere bari kurwana ubudahagarara nyuma yo kubona ibikoresho bihambaye cyane bambuye igisirikare cya FRDC mu bigo bitandukanye bya gisirikare byafatiwe mu bice kugeza ubigenzura byegeranye na Kanyabayonga birimo miriki ndetse bikabamo na Kanyabayonga ubwayo kugeza ubu bafashe bakanakuramo ibikoresho ibyo byose biri gufasha intare za sarambwe ngo gukubita zitababariye inkozi z'ibibi za FDL ndetse n'abasirikare ngo kugeza ubu bafahodese bamamaze gutsindwa bari no kumva urusasu ngo bagatangira gukwira imishwaro abenshi ngo bagatangira gusubirayo kibuno mpamaguru ibyo byose biragaragazwa n'amavideo ava ku kibuga cy'imirwano yerekana moto zisubira inyuma ziruka mu buryo bukomeye nyuma y'uko intare za sarambwe zibacanze makarawundi kudusasu kugeza ubu twa mota bakaturekura maze ubundi twaturika abasirikare bakarambika intwaro hasi bakiruka nk'abasivili ibyo byose bikagaragaza ubwoba bukomeye cyane bakomeje kugaragariza intare za sarambwe ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ibaruwa ihambaye cyane yandikiwe neza umuryango w'abibumbye UN ufite ubutumwa bukorera ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bwiswe MONUSCO bugizwe n'abasirikare 1000 kugeza ubu ngo bacunga umutekano bahamaze imyaka zirenga 20 bariko bakaba bakomeje kwifatanya neza ngo n'abasirikare b'inkozi z'ibiza FDLR wazarendo ndetse n'abandi bica abaturage mu baruwa ifunguye kugeza ubu yasinywe na Colonel Nanga yagejejwe neza mu biro kugeza ubu bya Antonio Guterres usibye kuburira umuryango w'abibumbye iratanga n'ubutumwa bweruye ku barwanyi kugeza ngo ba UN bari ku butaka bwa demokarasi ya Kongo mu butumwa bwa MONUSCO babamenyesha neza ko vuba na bwangu bagomba gufata goma mu mpamvu zikomeye cyane kugeza ubu bakomeje gushira imbere zirimo yuko MONUSCO ikomeje gufasha abasirikare ba SADC ndetse n'abasirikare ba FDLR gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi no gushaka kwica abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ku butaka bwa demokarasi ya Kongo
bikabereka impamvu ndetse n'ibimenyetso bifatika nk'agasomborotso gakomeye uyu muryango w'abibumbye ukomeje gukora. Ibi byose umuryango w'abibumbye nubwo ushobora kubyirengagiza cyangwa se ntubibone, ariko nguko byagenda kose babicisha amaso bakamenya neza ibikwiye gukorwa. Kugeza uyu muryango wa Sadek ngo ni uhangayikishije cyane uramutse uhawe ibikoresho, nubwo ngo wagaragaje ko ari intare, ariko iyo ntare bikagaragazwa ko yakutse amenyo nyuma y'iminsi myinshi bigamba ko bagomba gukora ibishoboka byose ngo bakarwanya M23 mpaka ivuye ku butaka bwa Kongo. Gusa ubu M23 ngirasa nkaho iri guca amarenga nyuma yo kwifasha ibice bikomeye cyane birimo na za Kanyabayonga. Tere twari yose amasesi kugeza ubu ikaba nkaho rwose igenzurwa na M23. Ibyo byose bikaba igikorwa gikomeye cyane M23 ishobora kuba yarakoze kugeza ubu kiri kwereka leta ko nta byimikiro birimo, bityo umuryango w'abibumbye ugatangira guhabwa agasopu, dore ko unafite ibirindiro bihambaye cyane ku butaka bwa demokarasi ya Kongo, ariko noneho mu rwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru Igoma. Ngo ubutumwa kugeza ubu bwatanzwe na M23 ni nk'integuza yiruye kugeza ubu yemeza neza ko uyu muryango igihe cyose utarekera ibikorwa byo gufasha abarwanyi, ndetse bikanavugwa neza ko ngo bakomeza kurasa ku baturage ndetse n'ibindi byinshi batanze nk'ibihamya byeruye. M23 ifite ubushobozi buhambaye cyane bwo guhita yinjira Goma ndetse igakora operasiyo zayo za gisirikare itaye kuri MONUSCO, ibyo kwitwa ibyihebe ndetse n'ibikorwa kugeza ubu byakomeje kubasombrotsa. Bakavuga neza ko ibyo bakora byose byabagiraho ingaruka, ngo ibyo byose bakabishingukamo bakereka isi yose ko ibikorwa byabo bya gisirikare byose babanje kubivuga ndetse bakanabibwira isi yose, ngo bwaba ari umwanya mwiza kugeza ubu watuma isi yose imenya neza ko ubwo butumwa bwatanzwe, ndetse ngo bakabona ko M23 ibyo yitwa n'igisirikare cya Kongo kivuga ko ari umutwe w'iterabwoba, byose ngo byaba byavuyeho, kuko ngo buri kintu cyose na buri gikorwa cyose bashatse gukora basigaye bakimenyesha MONUSCO. Urugero nko gufata Kanyabayonga, babanje kuburira MONUSCO bayisaba kutongera gufasha igisirikare cya leta kurasa ku barwanyi ba M23. MONUSCO kugeza ubu yarabyumvise ihakura ingabo, maze ubundi M23 itangira gukora operasiyo zayo ziyorohereza kwinjira muri aka gace. Ibyo byose ngo bikaba ingero zeruye zirikana ko M23 kugeza ubu bikorwa byayo byose ibanza kubigaragaza ngo nubwo ari mu buryo bw'ibanga rikomeye, ariko ngo vuba na bwangu igihe cyose MONUSCO itakurikiza ayo mabwiriza yashyizwe ku mpapuro zirenga 9 ngo byose bishobora kugeramo ifatwa rya Goma mu buryo bweruye, niko bikomeje gusesengurwa kuko batanze ibihamya byinshi kandi bifatika. Twe tukaba tubivunaguye mu buryo bw'incamake kugira ngo tubabwire ubutumwa bw'ingenzi bukubiye neza muri iryo tangazo rikomeye cyane rikomeje kumvikana neza ryageze ku butaka kugeza ubu bw'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwa bwana Antonio Guterres. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, bamwe mu babaye mu shaka rya Moise Katumbi kugeza ubu barongera gukubita agasomborotso bagakubita n'ifoni mu mutwe wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi, utumva neza kugeza ubu impamvu ngo ashobora kurwanira n'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda bizi neza ngo ibishobora gukorwa kugeza ubu kugira ngo intambara ihagarikwe ku butaka bwa demokarasi ya Kongo, ariko ngo nayo M23 ikagira impungenge kugeza ubu ikanarwana cyane kugira ngo intego zose n'ibikorwa byose byagerwaho hagati ya leta ebyiri kugeza ubu zikomeje kutarebana neza, ariyo leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na leta y'u Rwanda. Ibyo byose ngo bikaba byagira ingaruka kuri M23 ngira Rwanda kugeza ubu ku buryo nta kintu na kimwe ngo cyahinduka, mu gihe u Rwanda ngo rwaba rugize imishyikirano zikomeye cyane, dore ko ari narwo bashinja gufasha umutwe M23 ndetse bikanavugwa neza ko u Rwanda nabyo ari uko. Iri tangazo rero ryashyizwe hanze rikavuga neza ko igisirikare ngo cya leta cyagakwiye gukora ibishoboka byose ndetse na leta igashaka intumwa zirenga 50 maze ubundi bakazohereza i Kigali ndetse ngo na Kampala bagakora ibishoboka byose bakarebera hamwe impamvu kugeza ubu intambara yahagarikwa, kuko bizwi neza ko ngo abagabo babigiramo uruhare rukomeye kandi ngo intambara igahita ivaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, dore ko ikibazo cyose n'impamvu kugeza ubu cyabaye bayizi kandi nabo barwanyi bari babacumbikiye igihe cyose bafataga intwaro bakava muri ibyo bihugu bayoboraga maze ubundi bakajya kugaba ibitero byeruye neza ku gisirikare cya leta, kugeza kuri uyu munsi kikaba gikomeje gutabaza isi yose. Ubutegetsi bwa Kinshasa mu gukomeza kwinangira kugeza ubu ngo biragenda bivaho umunsi ku wundi, nyuma y'uko bivuzwe neza ko ku munsi w'ejo ku tariki byibura ya mbere z'ukwezi kwa karindwi aribwo Perezida Félix Antoine Tshisekedi yamaze kohereza neza neza intumwa muri Angola zemeza neza ko ngo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame agomba guhura nawe ndetse ko bari gusaba ibiganiro kuri M23, ariko nanone bikavugwa neza ko ibyo biganiro n'ubundi kugira ngo bibe habayeho kondisiyo nyinshi ibyo byose ngo bitagishobotse, ahubwo bigomba kuzaba hatifashishijwe ubundi ubwenge kugeza ubu ngo bwakomeje guhimbwa na Perezida Félix Antoine Tshisekedi budafite ishingiro. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande
ni iperereza rihambaye n'amakuru y'ubutasi kugeza ubu yakomeje neza kugira muri leta majuru y'igisirikare cya Perezida Felix Antoine Tshisekedi neza neza ikinshasa yemeza neza ifatwa rya Kanyabayonga uburyo abasirikare babazanye ngo bataye urugamba bakirukanka kibuno mpamaguru byatewe n'iki M23 ni igiki yakoze cyabaye imbarutso kugeza ubu yatumye Kanyabayonga ifatwa ngo mu buryo butunguranye cyane abasirikare ba FARDC ngo nabo bakagira ubwoba n'abacancuro ngo bagahita bafumyamo bagakuramo akabo karenge bakiruka kibuno mpamaguru amakuru y'ubwino kandi akomeye cyane kuri ibyo bikorwa bya gisirikare kugeza ubu na tekanike y'urugamba M23 ikoresheje za snipers zayo ngo n'abanyadushoka byose byashyizwe ahagaragara ngo bitinyisha bikomeye neza ngo abasirikare ba FARDC ngo bari kwiga umugambi kugeza ngo kwigaranzura M23 mu gace ka Kanyabayonga gatuye tubaha amakuru y'ubwino kandi yiruye cyane akomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande atanovo indege kugeza ubumenyerewe neza zizana ibikoresho ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo iseseka igoma nuko kiko kitambwiye yamaze kugera muri aka gace bivuzwe neza ko ngaje kwivuza umutima ariko ngo akaza gufatwa n'inzego zishinzwe iperereza mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngo zikamujyana ahantu kugeza ubuzika mu zidonido ku bikorwa bya gisirikare ariko cyane cyane ngabazwa ku byerekeranye ngo no kuba operations zose ngo zo ahagarariye ngo zikomeje kugenda nabi agashinja leta ya Kinshasa ngo kutamwumva no kutamuha ibikoresho ngo ku gihe bikaba ngo impamvu ikomeye cyane ngo yatumye Kanyabayonga ifatwa ubwo noneho ngo igisubizo cyo cyasubijwe ngo maze ubundi yoherezwe ibikoresho bikaze cyane ese ibyo bikoresho ni ibihe bijye gukoreshwa iki bahita bijyanwa hehe amakuru y'ingenzi kandi akomeye kuri ibyo bikorwa byose na operations za gisirikare zihambaye cyane ziri kuri urwo rwego twamaze kuyamenya neza katuze tukunjize igoma tukubwira ibikomeje kubabera si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Butembo Beni ibintu byamaze gukomera kurushaho biravugwa neza ko ngo M23 ngo ari igiye gukomereza urugamba nyuma y'uko General Sultani Makenga ngati yagatebe neza neza ngahanga Kanyabayonga akavuga neza ko agiye kuyobora urugamba ku rundi urutoki ku rundi abasirikare b'intare za Sarambwe batangira kuryamira amajanja ubundi bapakira imbunda amasasu bamaze no kwaka igisirikare cya FARDC ngo bajye kwigarurira iyi migi y'ubucuruzi ikomeye cyane n'abanyendandi ngo Kinshasa sigari riba hejuru ngo yumeye mu buryo bukomeye ngo kubera ibikorwa byabo bya gisirikare bitagomba guhagarara gahunda n'intego za M23 zirakomeje abayiri inyuma ngo mwese muze mwumva amakuru y'ingenzi kandi yeruye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Minister of Defense w'igisirikare kugeza ubu cya Afurika y'Epfo ndetse bikavugwa neza ko ari bagira uruhare rukomeye cyane mu gutuma igisirikare cya SADC ngo kibonerwe ubushobozi buhambaye neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo bikanavugwa neza ko ari basirira amafoza yacagamo kugira ngo igisirikare kandi DF cya Afurika y'Epfo ngo kigire ubushobozi buhambaye neza ku kigo cy'imirwano ndetse ngo kinarwanye M23 ndetse ngo na operasiyo nyinshi ngo zigiraga mu ruhare rukomeye ngo basirira amafoza yamaze kubura ijambo kuko ngo igisirikare cye ndetse ngo n'inteko ishinga amategeko na guverinoma byose byamaze gushingwa ngo ubu nta jambo afite rikomeye ngo ndetse binavugwa neza ko bagiye muri guverinoma ye ngo abenshi badashyigikiye iyoherezwa ry'abasirikare ba SNDF ku butaka bwa demokarasi ya Congo ibyo bibazo byose bikomeje kugariza SADC ndetse ngo ntigabe ibitero ku butaka bwa demokarasi ya Congo ariko cyane cyane ku ruhande rw'igisirikare cya Afurika y'Epfo ngo cy'icyitegererezo bikomeje kuba kasa mutwe ishobora guhita iva ku butaka bwa Congo vuba na bwangu kubw'iyihe mpamvu ibyo byose turabifite gatanu kuri gatanu muze nanone inshuti zacu zakadasoka twongere duhurire hano ku muyoboro mugari makuru yagezweho turebera hamwe byose bikomeje kuvugwa mwibuke gukanda like mukande subscribe ni kuri butoyo mutuku mukuru no kunzugira maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye niko ye ese mwabimenye ko guverinoma nshya y'igihugu cya Afurika y'Epfo yamaze kongera gushingwa nyuma y'uko Cyril Ramaphosa arahiriye kongera kuyobora iki gihugu ndetse na minisitiri wa defense ushinzwe neza igisirikare kongera gahindurwa nyuma y'uko byavuzwe neza ko ari wafashaga neza Cyril Ramaphosa ngo gukora ibikorwa bya gisirikare bikomeye cyane ku butaka bwa demokarasi ya Congo ndetse ngo no kumwumvisha ko ngo bagomba kurwanya M23 mpaka itsinzwe nk'uko byagenze muri 12 na 13 bikavugwa neza ko uyu mugabo ngo yashyigikiraga ibikorwa byinshi bya FARDC ndetse akanashyigikira bikomeye cyane abasirikare ba SADC akanashishikariza n'igisirikare kugeza ubu cya SNDF kugaba ibitero byo kwigaragaza ndetse ngo yabifataga nk'ari imyitozo iki gisirikare cyagiyemo ibyo byose ngo bikaba ikibazo gikomeye cyari cyarakomereye M23 dore ko yanakozemo akazi gakomeye cyane ku basirikare ba SADC iho ari barasaho umunsi ku wundi ndetse bikaba ikibazo gikomeye kugeza ubu byavugwaga neza ko yari yagize icyo mu buryo bweruye guverinoma ngo yagiyeho kugeza ubu biravugwa neza ko ishobora guhita itegeka igisirikare cyose ngo cya SNDF kugaruka imbere mu gihugu kuko abasirikare ngo bamaze
batsira ku butaka bwa Kongo barwana na M23 bahagije kugeza ubusirira amafoza ngafite ubugenzuzi buke kuko ngo guverinoma yashinze kugeza ubunga benshi barimo ntibizera neza iby'ibikorwa bya gisirikare bya ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ndetse ngo bizera neza ko Tshisekedi ashobora ko yarabishe gisirikare cyabo bityo abasirikare babo amafaranga bahembwa ngo n'uburyo babayeho ku butaka bwa Kongo ibyo birihagije ngo ntimakuye neza kujya gupfira ku butaka bwa Kongo bazira iby'ibikorwa bya gisirikare n'amakimbirane kugeza ubu ngo intambara ziswe civil war zihuza bene igihugu kugeza ubu ngo zikomeje kumvikana kuri ubu butaka ngo bitewe n'abayobozi batumva kimwe bijyanye na politike zimari n'ibikorwa kugeza ubu bikomeje kumvikana nkaho kuko ari iby'abayobozi ngo badashaka guharanira amahoro ngo biroroshye cyane ibyibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo usibye ngo kuvangamo intambara nibwo gukomeza gukora agasomborotso ko gukomeza kunyegeza iby'urugamba kugeza urukomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo ubu rero ngo guverinoma nshya yamaze kugera ku butaka kugeza ubu bwasirira amafoza ngo kugivuguruza ku ruhande rwa sirira amafoza agakora ibyo yishakiye afata abasirikare we ngo akabohereza abo yishakiye ngaho yishakiye ndetse ngo akabaha n'abashaka ibyo byose bishobora kongera kuvaho ngo tukabona Sadeke neza neza ifite abasirikare ngo basane DF bari bafite n'imbaraga kugeza ubu ngo zihambaye ku kibuga cy'imirwano baheka ibikoresho byabo bava ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bikaba insinzi ikomeye cyane kuri M23 ndetse bikanavugwa neza Kongo yahita noneho igira ubugenzuzi bukomeye dore ko M23 nubwo ihora yica abasirikare ba Sadeke bari mu butumwa bwa Samidara sikubutaka kuri demokarasi ya Kongo ariko ibatinyama kuko bafite ibikoresho bihambaye cyane ndetse bamwe muri bo ngo bakabazi no kubikoresha ku buryo baciye urwayo M23 nabo rwose kuyirimbura ngo byaborohera mu buryo bukomeye ubwo rero M23 ngo irabyinira ku rukoma dore ko ngo inkokora zose zakomwa neza iki gisirikare cya SNDF kigava ku butaka bwa Kongo yaba ari insinzi ikomeye cyane ku ruhande rw'igisirikare cya M23 mu buryo bweruye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ese mwabantu mwe mwamaze kumenya neza ibya operasiyo yose uko yagenze yatumye ngo abasirikare ngo basadeke abasirikare kugeza ngo babacancuro wazarindo nyinshi rwose ziganje mu rubyiruko ngo rwari rwarahiriye neza ngo kugumakanya bayonga rwashizwemo imbaraga ndetse ngo rwahabwa amasomo ahambaye cyane na Ciko Citambwe y'ukuntu ngo batagomba gutakaza umujyi wawe Kanyabayonga ndetse na FRDC igakomeza ikaryamira amajanja yewe na MONUSCO ikabafasha gukora amakuru y'ubutasi kugeza ubu yarari neza neza kuri icyo kibuga cy'imirwano FDLR nayo rwose ntituyibagirwe inkozi z'ibibi zaturutse mu Rwanda zikomeje gukora ibikorwa by'ukubutaka rwa demokarasi ya Kongo bivugwa neza ko intandaro kugeza ubu ngo yo gutsindwa yabaraturutse ku basirikare b'abazarendo bari begeranye neza ngo n'umujyi wa Ameriki bikavugwa ko M23 ubwo yafataga izi nkengero igakomeza kugenda yegera imbere yazanye ba snipers bayo ngo bakomeye cyane bikavugwa neza ko umwe muri bo yarashe neza umuyobozi w'abazarendo wari koloneli kugeza ubu tutabashije kumenya izina rye maze ubundi ngo agatangira gukwira imishwaro FRDC bibonye ndetse ngo n'abasirikare ba FDLR batangira gufomyamo bariruka nka kibuno mpamaguru M23 uburyo kiyatsinze ngo ntibwigize wita busobanuka ku kanya maze ngo abasirikare baratinya mu buryo bukomeye benshi ngo batangiye gutekereza neza ko ngo FRDC ngari watangiye kugambanira bamwe mu basirikare bakomeye bivugwa neza ko ngo bari bakuriye neza abasirikare ba FDLR ndetse ngo n'izindi n'abandi basirikare bahise bahanahana amakuru bavuga neza ko abasirikare bakuru aribo batangiye kuraswa dore ko bivugwa neza ko abakoloneli batandatu baguye neza muri ibikorwa byose bya gisirikare byatangijwe n'abasirikare ba FRDC bagamije gusubiza inyuma abasirikare ba M23 mu gihe kirenga ukwezi kose kuko urugamba rwatangiye ku tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatanu 2024 rurangiye kuri tariki neza ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 M23 itsindi insinzi ikomeye cyane yo gufata uyu mujyi kugeza ubu bivugwa neza ko ari ubunigo bukomeye cyane bwo mujyi wa Beni na Butembo kugeza ubu ukomeje kumvikana n'abandandi ngo nabari gushyigikira M23 mu buryo bw'uriyo nubwo ngo FRDC ryamye amajanja ibyo nabyo katubigarukeho gusa ariko tutavuye ku cyari kituzinduye nuko ngo bazarendere yagize uruhare rukomeye mu gutuma FRDC itsindwa ndetse ngo n'abasirikare bose bagatakaza morali igihe haraswaga abayobozi bakomeye gusa bikavugwa neza ko ngo ibi byose ngo ari byo ntandaro ikomeye cyane yatumye Kanyabayonga ifatwa kugeza kuri aka kanya bikaba ngo bikomeje kugenda bisesengurwa na itamajoro mu mujinyi uhambaye cyane uri kubaza ku basirikare kugeza ngo bagiye baturugamba ndetse ngo bakanagenda bahukwa mu buryo bukomeye bibi bikaba byarateye neza itsindwa kugeza uburyo yatumye Kinshasa yongera kwicara ikongera kurebera hamwe ngo uburyo kingu uyu mujyi wongera ukagaruzwa ibyo byose bikomeje ngo kuba ikibazo gikomeye kuri bo ihurizo rihambaye cyane kuri aba basirikare nanone kandi ku rundi ruhande ese mwamaze kubimenya neza ko Beni Butembo
imigi y'ubucuruzi ikomeye M23 iri kuyihigisha uruhindu ntabyo guhagarara birimo ibikoresho ngo yabibonye ndetse ngo n'abasirikare babo bariteguye muri morale idasanzwe yatumye n'abasirikare kugeza ubizereza ko FARDC itazigera batsinda na rimwe Kinshasa ngo ibyo byose yabimenye maze mwabantu mwiragende kumanura ikintu bita igikoresho n'abasirikare ngo biteguye gupfa neza neza ngo bapfira kugeza ubu ako gace kugeza ubu cyane cyane ngo Beni umujyi w'ubucuruzi bwa zahabu urimo abaherwe karundu urababandandi bikavugwa neza ko neza neza ngo naho bita butembo hose hose aruko ibi byose ngo bikaba neza neza ngo impamvu ifatika cyane ngo M23 ishaka aka gace insinzi ikomeye kugeza ubu ngo Kinshasa niyibeshi karasisa surimwe mu gace kitwa Kanyabayonga abarwanyi ngo ntabindi bakoze no guhitaberekeza muri utwo duce kugeza ubu turimo imijyi y'ubucuruzi ihambaye cyane irimo n'abanyamafaranga kugeza ubu bamwe ngo bivugwa neza ko bari gushaka inzira yabavana muri utwo duce dore ko bazi neza ko intambara igiye kwatangizwa none ngo ari umuriro wa hatari ngo batazigera banarika neza neza ngo uzime nyuma y'uko bwana General Sultani Makenga yakimara gufata aka gace yahise amanukana niyo nka yose akaza gushinga ibirindiro neza bye bikomeye hano mu gace ka Kanyabayonga akaba ari kuri command post y'uyu rugamba kandi ibyo byamaze kumenyekana muri FARDC kibyo mikino byamaze kuva neza neza ku kigwa cy'imirwano uyoboye imirwano kugeza ubu yamaze kugera neza neza aho bibera ubu biravugwa neza ko M23 ngo yiteguye gutangiza ibitero simusiga kandi bikomeye cyane nyuma y'uko abarwanyi ngo ba FARDC ngo bari kumva intare za sarambwe zose akazi kandagiye ngo bari kwiruka nka kibuno mpamaguru bakarindira iyo kure ariko nanone bakaba ngo bari gukora ibishoboka byose kugira ngo iyo mijyi y'ubucuruzi ya Beni na Butembo kugeza ngo itazigira iva mu maboko yabo kuko bizwi neza ko baramutse bayitakaje M23 nta kabuza iyo yabimaze kubona agace kugeza ubu kaba kamaze guhinduka nk'igihugu kandi gushigikirwa n'abandandi ndetse ngo bakanayikunda propaganda n'uburyo kugeza ngo igisirikare cya Kongo gishobora kuba gitinya uburyo M23 ngo yigarurire imitima y'ahantu yafashe ibyo byose ngo bikaba impamvu ikomeye cyane ngo Kinshasa itinya ku rwego rwa nyuma ku buryo ngo ibi byose ngo babitekereje bari kubona icyo bita barikanizasiyo neza neza ngo kiri gusohora isaha ku yindi n'umurota ku wundi iby'ibihugu kugeza ubu ngo bigomba guhita bihinduka bibiri bya nyabyo kandi M23 iragenda ibikora gake gake ngo nubwo ngo Kinshasa nayo ibyirengagiza ngo ntibibwire isi yose ariko ngo abarwanda fone rwose ibi bintu ngo bari kubishobora bya nyabyo vuba na bwangu ngo muri bwumve neza ko M23 ubutegetsi bwo ngo bukomeje kwaguka cyane cyane nyuma y'uko ngo ikomeje gushinga ahantu ibirindiro tikanashira n'ubuyobozi buhamye ibyo byose ngo biratanga icyerekezo gikomeye kandi gifatika cyatuma M23 koko iba umutwe w'inyeshyamba ufatika kandi ukomeye cyane si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mwabantu mwe mwamaze kubimenya ko ciko citambwa ari igoma ariko ibikoresho yatumije byamaze kumugeraho n'ibikoresho karundura kugeza ubu byazanywe na Adanovo kabiri indege imenyerewe cyane mu gutwara ibikoresho bihambaye cyane ariko noneho ngo byiganjemo amadrone ya za gisirikare noneho agomba kumanura ibisasu ngo hejuru M23 ngo mpaka byose ngo bipfuye umusatsi ngo dore ko ariyo gahunda kugeza uwo yihaye ndetse yatumije ngo n'Kinshasa ngo bakabanza kumuhakanira bamubwira ko agomba kurwanisha ibikoresho afite ari nabyo byatumye ngo atakaza neza kugeza ubu mujyi wa Kanyabayonga abazwa ngo n'urwego rushinzwe iperereza muri iki gitondo cyo ku tariki ya mbere kwezi kwa gatandatu yongeye kwemeza neza ko Kinshasa yakoze ikosa rikomeye ngo nyuma y'igihe kinini ngo abatabaza babwira neza ko kuva ku tariki 15 M23 yakomeje kubaganza ngo bitewe n'ibikoresho byakomeje kubashirana ndetse ngo n'abasirikare babo bagatangira gutakaza morali kandi ngo ibyo byose ngo babibabwiye ngo bari kubyirengagiza bakamubwira ko batagomba kumarira ibikoresho aho ngo kuko urugamba ngo rwari rugikomereje no mutundi duce nk'uko bagomba kwirwanaho ngo ibyo n'ibindi byose byakomeje kuba gasomborotso gakomeye cyane katumye abasirikare bacika morali babona ko M23 niba kiryera dore ko yaramaze kubagotera neza neza mu ntegeko Kanyabayonga muri bya bikorwa byose twahoraga tubabwira muri operasiyo zikomeye nk'uko yari kubacurwa ubundi kabacucuma ivumbi rigatomoka ngo ibyo byose akaba yarabimenye neza kwigeza abasirikare b'inyuma amakuru dufite kugeza ubu Adanovu yamaze kumuzanira ibikoresho ati noneho genda urwane wice buri gihumeka cyose kugeza ubu kitwa ngo gifite imbunda ibyo bikorwa bya gisirikare bya nyabyo ngo bidakomeye byose ibyo byirengagize wowe ukora ibishoboka byose M23 ngo ntiyongere kugaragara neza kugeza ubu mu gace kitwa Kanyabayonga ibyo bikorwa byose bya gisirikare twanabihagarika ariko M23 ntituyihumve ibyo byose ngo byamaze gukomfirimwa nyuma y'uko ngo iyi ntambara yo kubera mu gace kugeza ubu karimo abaturage barenga 60,000 bikavugwa neza ko hari n'abandi bahahungiye kugeza ubu nabyo ngo ku buryo 100,000 by'aba bantu bashobora kuba buzuye ibyo byose ngo bikaba impamvu ifatika kugeza ubu yaba ariyo igiye gutuma ubwicanyi bwiyongera neza ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ariko cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru muri ibyo bice twavuze haruguru ibyo byose ngo bigatera impungenge kugeza ubu sosiyete sivile iri kureberera abaturage aho kumenya iby'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu ngo bishobora kwangiriza bamwe ngo bigakiza abandi bikaba impamvu ikomeye cyane ngo ubutegetsi bwa Kinshasa bugomba kuba maso ibitari ibyo ngo harapfa abantu benshi ivumbi ritumuke mbese muri make ibintu byamaze kurushaho kuba bibi ku butaka
rwa demokrasi ya Kongo. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kera kabaye Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo batazira Faki Beto yemeye ubwumvikane na M23 abwira intumwa ye iri special ariko igomba guhita yerekeza Rwanda neza muri Angola guhura na João Lourenço ubundi ngakamubwira ko agomba guhamagaza zimwe mu ntumwa za AFC M23 zigahura neza Rwanda mu biganiro kugeza ubu ngo byeruye bigomba guharanira amahoro nyuma y'igitutu kenshi M23 yashyize ku butegetsi bwe ndetse no ku gisirikare cye akabona ko ibintu bimaze guhindura isura mu buryo bukomeye n'amakuru ibanga yihutirwa cyane atugezeho neza kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi n'amakuru akomeye cyane utapfa gusanga handi ariko turafite neza uko byagenze n'impamvu kugeza ubu byose birahari katuze tugwa amakuru meza kandi yihutirwa cyane ariko nanone ku rundi ruhande ni byinshi byari byakomeje gushidikanwa mu buryo bukomeye cyane nyuma y'umwanzuro ukomeye cyane wari watanzwe na bwana Faki Beto wemeza neza ko mu masaha make cyane ng'igisirikare cye cya FRDC nyuma y'igihe kinini ngo kidegembya ndetse ngo gikora ibikorwa bya gisirikare minene Kongo kidakora uko gishoboye kose ngo kigarurire duce M23 yafashe ku butaka bwa Kongo ngo bamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane ku bikorwa bya gisirikare bijye gushirwamo imbaraga amagambo avuzwe ubugira gatatu kugeza ubu ariko se by'umwihariko kugeza ubu M23 yo kubera iki ifite imbaraga zihambaye cyane igisirikare cya FRDC ngo kikarushwa mu buryo buhambaye cyane nyuma y'uko ngo gifite n'ibikoresho bihambaye abasirikare bagifasha barimo Sadeke imbaraga gisekederi yiringiye ngo zishobora kuba zamaze kuvaho no kubera iki ibyo byose turabifite neza muri aya makuru gatanu kuri gatanu katuze tubikubwire si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biremezwa neza ko Chico Chitambwe nabafatanyije nawe kuyobora urugamba neza muri Kivu y'Amajyaruguru nyuma y'uko birukanywe neza mu gace kitwa Kanyabayonga Kayina ndetse na Miriki kugeza kuri aka ngo bamaze guhungira Igoma bari kuza gukusanya ingabo ngo n'ibikoresho ngo bongere batangize deployment zabo zakataraboneka zerekeza neza kuri field imbere ku rugamba ngo kurwanya M23 mu buryo noneho ngo bukaze cyane muri bya bikorwa kugeza ubu bya gisirikare bihambaye ngo biri kumvikanamo ko M23 ngo igiye kurwanywa ku rwego rwa nyuma ngo maze ubundi gasubizwa inyuma ku butaka bwose ngo yamaze kwigarura ku butaka bwa Kongo ibi byose ngo biraza gushoboka bite Chico Chitambwe ngo yahawe umukoro ukomeye cyane ndetse n'ibikorwa bye bya gisirikare byumvikanamo amacenga menshi gusimburwa bya hato na hato ndetse no guhabwa inshingano zitunguranye ibyo byose bishatse kuvuga iki ku rugamba.